I love you so much. Come to me. Come to me. Je t'aime trop. Nalingo mingwana. Manzina innocent. Nukuri ndabashimi. Mwahise muneza. Nukuri murabibanye. Manzina innocent. Songa mbere turabashyigikiye. Oye sirekano ngira ngo ikazo dukujyanya kuri Mazina na Sat TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamuri kisho rya Rwanda gusika mutoro sasa n'amugura samatara gacya cyagasambi wandi wicara kuri Mazina na Sat TV rebere byinshi byiza twa twagutegura umwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe ni mutari wayo ukora ndetse nawe ukuzana kwinjira ngusaba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye sirekano ngira mera zikaza abakunzi bacu wari muri Amerika Aziya uri Afrika ndetse cyane Australia wari mu bihugu by'ubuturanyi Uganda Burundi Kongo Kenya Tanzania ndetse nawe uri imbere mu gihugu amajyepfo amajyaruguru rengerazuba ndetse ni burasirazuba no mu mujyi wa Kigali reka nkubwire ko uburyo ugenda ubana natwe udusengera utugira mu butayu utugira akanyarira ndetse no kwindi misozi igitandukanye n'abazamuka guhera umugisha bamwe babazamuka abandi bamanuka abandi bamanuka basengera mu wabo pampe basengera innocente basengera nyashya imana ikigo abantu basenga koko imana kibareba twa badusengera nyaguraho ndaho ndakomeye Eh,
ibintu bahura n'inka n'inka barazishumura n'intama n'ibyo bindi ngo beshyira ngo nimisa myiza iraragirwa nayo barayishumura kera bayishumuraga mu bishanga gatiyura ijumbi gatiyura Je ne sais pas si vous avez des choses. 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 Il y a un peu de temps. Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je suis là. Indirimbo y'abadivanisi iragira iti urumva unda guterana ku isabato niki jambo ry'Imana rero rishimwa torero ryiza rishimwa ubwo iryo torero rero Je ne sais pas si tu as un peu de temps.
Wowe wayisurira. Hazi kumva ngo umuntu. Nge narasetse ndishima urumva. Ere drama yo kwameza kiko amapingo. Mubajije se koko wari waracitse imodoka warayisimbutse. Ati narasimbutse ngiye abagabo byasimbutse. Ariko yarafite umusore. Yarabizwa n'umusore w'ijisho ryahiye. None se umuntu abo bajyanye bose bajya bavuga ngo turwabenshi ni umunyenga. Iyaha. Ni umunyenga. Icyabiza abantu rase. Ubundi urupfu rwabenshi ni umunyenga. Na munyenga bamara. None se reba. Impamvu bavuga gutyo. Buriya iyo uri muri situation reba nk'isoko ryose nk'abantu baba bari mu isoko. Mwese muhuje ikibazo kimwe. Ego desu. Mwa bango ngo umuntu ngaranyagira ngo umugabo ngo umwe ngo yase. Anyagiranwa nabandi. Bakajya. Bakira ngo ahantu hose ngo marebe. Ngo marebe ngo uko byageze mu ipantaro mwana. Kandi bose bamba amapantaro. Bagufatanye nabandi. Ntabwo ari ngamatwa ari mu rupfu ne yo. Ariva ajya gusota na bya biguru byemeze nk'imihini. Aho akagenda kabireka. None ntahite yigira inama yo kwiga. Ariko rero kose mwa kudufite. Nabazimara. Kase buri umva se. Iriya minsi 30 simba niba mu imyaka mwana. We ntago ari imyaka iriya minsi ntago iri butinde. Murumva ahubwo njyewe nene nabatera. Nahise mvuganya n'uriya muntu uriya umucungagereza we ati oya. Kereka ari gukurikiranwaho ikindi cyaha gikomeye cyane. Nibwo biba mu mwaka. Yabaye imbobo uriya mujama Davide narabibabwiye. Yabaye imbobo nari narabibabwiye ntago bari kureka kumufunga. Urumva gari turabira bintu sariye twoye tura nkabwira ngo namubonye baragiye mu matora abarimo bamamaza ngo none namubonye ameze nk'umusazi ukuntu yarasare mu matora nge nawe babwe mugihe ndababeshye nicyo gihe muheruka nibere mu modoka nanjye ngiye kwamamaza haguruka ariko ubona afite ikibazo nuko imitima yacu ije tukaba tumeze neza urumva umuntu tukaba twaramubonye twese turi hamwe twaramubonye ubu ngubu tukaba icyo dutekereza ari ugutegereza iriya minsi 30 tukazagenda tukajyayo ariko ku kibonge ho tarani juru ya juru bayigire nashaka kuzabaza nzabaza juru bisobanura iki tarani ni umubare juru ni iminsi isaje ushaje kuko nigenda urajegera ubwo ntarengeye ibyari byo wakina ahubwo twebwe dukwiye gukora iki muri ino minsi tugitegereje umuvandimwe ese dukwiye gushaka akantu tugakusanya wenda tukazahereza umwe akagenda akaba ahereje wenda biremewe tubikira muri sosiyali hari ahantu ugenda ukavuga uti ngiye ahantu mashyize amafaranga naza mu mwikingi cy'isukari mu karindazi cyangwa iki gutyo babyemererwa ibintu byose mu rwanda byaroroshye umusaza yarabyoroheje wakina umusaza yarabyoroheje ntabwo bigikakaye cyane upfa kubyitwaramo neza gusa ni imbere cyane kugira turirimba tuyimba ume bibiliya kari neza ni indirimbo ya 45 mu gitabo cy'abadivanisite ume bibiliya kari neza inyere k'inzira y'ukuri ubwo rero inzira y'ukuri ni bibiliya tugomba kuba nubwo nzi kuririmba nzi n'igitabo nanjye nari umurokore sinzi ukuntu naje kumera nka buriya ngo sinzi ukuntu naje gusoma ku kabyeri murabizi njya gasomaho karangurukara buriya ngo n'umubu wari igisiga ngo agaragara n'igisiga buriya rusiga rwasa akaba karunini cyane buriya mubu ukunda byari n'urwunge buriya ngo wari muri rero urupoke byatari ukaguruka ugatuma njye ugakubita ibisiga byose byo mu kirere ariko gukunda agatama Je suis venu à la maison. Oui, c'est
Nzakujyana ntabuza uzumi. Naho nzi cyewe. Nzakujyana. Ese numubara kandi ahumeka. Arahumeka. Ikintu namubara urakije. Kora mujumba wene. Ikintu namubara eh. Uzafashe. Wabura bene bakoranye tuzakurisha make. Ikizinagurishye ne yabaye. Uzabwirutira akiziritse. Sikugurisha indagizo. Eh. Narero igiye kurusha nenda gize ngo ibikaniye kubi bayikoramo zindi mu isoko nagire nagire bangeze sasa ibire bangindagizo koko ajajaje eh sasa rero amenya nawe utazareba nkene ndagize sha tugasenga eh dusenga imana tukanareba icyo twakora icyo cy'umwiteka zaya dushoboza wabizashoboka bizera neza ko na family ubu ngubu no wayi babyakiriye bate ntanajya gihinduka ati nyine ntakundi nyine mbashimwe kuba atapfuye inzabibarambibonye ko yaje buriya twese twese tuzamubaza iyo umuntu akiri yari ahantu baheta mu mva y'abazima eh ni ko ubundi hitwa yewe mana we babacunga ukuntu babakanuye bari abajama iyo barimo ndirimba babiririmbira rimwe ngo yewe mana we ko waturindiye mu mva y'abazima Ndabashimiye cyane kubwo ijambo ryiza mbabwiye najye mvuje ko nzi kuririmba igizo gitabo mwana kugitabo ndakubiye ubwo bazame bibira n'igitabo cy'indirimbo abatefe nabo kubirekura ko ari tanjira mbanje gushimira uyu mubyeyi nubwo yararwaye sinamusuye ariko nanjye ntabwo nari meze neza ubona indwara arwaye urayizi akaguru kanyuze uko nuko ameze kazi kaya karenze akaya kwa singaka sasa rwa kabaye yezu na mama karatumbye karenda guturika ari genza akana yarumva kanurikiye ko izakira eh ubwo eh umva kanurikiye ariko umuntu arirengagiza agasimbuka jo witeka abe akaze me rero n'ukuri nawe nashye ndagushimye kuba utagiye uhema kutuba hafi cyane ukuri nuriya mugabo guhora w'umukameramani mwirwa mwirukanga n'imihanda yose mwese ndabashimiye n'abantu bose bamfashe muri rusange mbikuye ku mutima imana ibongerere amen so nashimiye umuntu wese wagize icyo akora muri iyi minsi ndetse ugifite n'icyo ari gukora kuri iyi famiye mu buryo bumwe cyangwa ubundi imana iguha umugisha kandi ukomeze dusengere bye bye.